ugirira umuntu neza cyangwa ukorera umuntu ikintu ejo akaguhemukira n'abarimbyi bararimbye ngo abiningira abantu barabahemukira ngo ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni ngo ariko we ntajya ahemuka abantu baribagirwa kwavunikira umuntu ejo ntiyibuka imvune wavunitse ukitangira umuntu ukagira ibyo wigomwa ejo akakwitura ibintu bihabanye cyane n'ibyo wamukoreye kubera iki yaribagiwe ariko Imana izirikana iyambwiye ngo nze nkubwire ngo humurayo ntizakwibagirwa abantu bakwibagirwa ukibagirana muri sosiyete ukibagirana muri famiye bakakwibagirwa abo muvukana bakakwibagirwa hari abantu bibagiwe n'abantu bataka bibagiwe umuntu agaha abandi wakakwibagirwa ariko naje kubabwira Imana itazakwibagirwa shuje mu izina rya Yesu nandi bahumugisha reka dushimire Imana ko iduhaye umwanya mwiza kugira ngo tuganire ijambo ryayo namwe kandi tubashimire uburyo mubana natwe umunsi ku munsi tujya tubona abaduhamagara batwandikira mu by'ukuri ni kimwe mu bintu bidusubizamo imbaraga bikadutera imbaraga zo gukomeza gusenga ndetse no gukorera Imana burya turabizi ko Imana niyo izaduhemba ariko komanteri zanyu binezeza umutima wacu tukabwira Imana ngo Mana ongera udushoboze ongera uduhe byatuma imitima y'abantu ihembuka rero Imana ibahe umugisha Imana ibagire neza tuzirikana umwanya wanyu mukoresha tuzirikana ubutunzi bwanyu mutanga tuzirikana byose mukora kandi mufatanya natwe kwamaza ubutumwa bwiza nubwo mudahagara hano ngo mubwirize ariko iyo mubusharinze abandi iyo mubuhaye abandi buriya mamufatanyije natwe kwamaza ubutumwa bwiza kandi iyo hari umuntu uruhutse hari umuntu uhembutse kubwira ijambo wamwohereje nawe buhawe umugisha rero mu mwundire dusoma ijambo ry'Imana maze tuganire ku mwuka yari duhaye gitabo cya Yesaya ibice 49 umurongo wa 15 Yesaya reka duhere ku murongo wa 14 haravuga ngo ariko Siyoni aravuga ati Yehova yarantaye Uwiteka aranyibagiwe mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa n'abaro y'ibyare icyakora bo babasha kwibagirwa ariko nge sinzakwibagirwa amen ndagira ngo tuganire ijambo rivuga ngo Imana ntizakwibagirwa numva rino jambo ririgari muri njyewe ku buryo ntabona yenda uko ndi basobanurira bingana n'uko ndyumva muri njyewe ariko reka nkubwire ngo Imana ntizakwibagirwa ntabwo izakwibagirwa inshuro nyinshi njya ntanga urugero nkavuga ngo isuku imeze uko abantu duteye kandi kuko na Yesu kenshi yajyaga guca imigani yigisha abigishwa n'abandi yaheraga kubifatika biboneka bigaragara umubibye yarasohotse nuko agafa giti muri agakoresha ibintu biri buze gutuma abantu babasha kumva neza icyo yashatse kubabwira mbere yuko ngera ku ijambo rivuga ngo Imana ntizakwibagirwa kare hari uwo twaganiraga ndamubwira ariko kuki si twigisha ntidufate ntago ndi mukuru ariko sindi na mutoya amaso yanjye abonye ibintu byinshi nubwo akibona ibindi amatwi yanjye yumvisha byinshi nubwo acyumva ibindi umuntu akiri mu isi nyine ahura na byinshi nabiravuga ngo tukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara reka babwire ko hari igihe ukorera umuntu akaguha akazi ukamukorera reka mbaho urugero njyewe nigeze nkora ahantu mu mudugudu umwe nashatse kuvuga izina bari bari kubaka nari nkiri muto pe urumva igihe nakoraga akazi k'ubuyede nari nkiri mutoya ni kera hirirwa nikoreye igikarayi cya sima nakoze icyumweru cyose
ntabwo ari njye njyenyine bambuye baratwambura ntibaduhemba kandi uwatwambuye we bari bamuhaye amafaranga ariko we ntiyaduhemba aratwambura ubungubu ntago byakorwa uyu munsi ntago hari amategeko arengera abantu bahemukiwe gutyo ariko kera se wari kumurega hehe nari nshatse kugaragaza ko ugirira umuntu neza cyangwa ukorera umuntu ikintu ejo akaguhemukira n'abarimbyi bararimbye ngo abiningira abantu barabahemukira ngo ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni ngo ariko we ntajya ahemuka nakuzana ijambo rivuga ngo niba hari n'abakwibagiwe humura imana ntizakwibagirwa abantu baribagirwa kwavunikira umuntu ejo ntiyibuka imvune wavunitse ukitangira umuntu ukagira ibyo wigomwa ejo akakwitura ibintu bihabanye cyane n'ibyo wamukoreye kubera iki yaribagiwe hari uwavuze ngo witurwe ineza n'uwo yayigiriye abagira imana bivuze ngo ni ikigaragaza ko abantu habamo kamere yo kwibagirwa no kutarekoresha no kudaha agaciro ineza wagiriwe ahubwo ugasanga abantu baha agaciro nabi kuruta ineza nibutse Yosefu ari muri gereza amaze gusobanura babandi bakoraga ibwami inzozi arababwira ngo umwe bazamuca umutwe ariko undi azasubira ibwami guseriva vino abwira uzasubira ibwami guseriva vino aramubwira ngo ndakwinginze nugera ibwami uzanyibuke mvuge neza ku mwami ndeba ko yankuza muri inzu y'imbohe uyabonaga nta wundi uzamurengera yari agize umugisha abonye umuntu uzagira amahirwe yo kugera imbere y'umwami aravuga ati ndakwinginze uzanyibuke mvuge ku mwami maze azankuze muri iyi nzu y'imbohe bibiri avuga ngo agezeyo ntiyamwibuka aramwibagirwa ariko imana itibagirwa imana izirikana bakozi b'imana reka mbabwire mureke dukorere imana iyo mvuze abakozi b'imana ntabwo mvuze abahagara hano ngo babwirize n'ahandi hatandukanye simvuze abaririmbyi gusa simvuze abashumba n'andi matitira atandukanye simvuze abandi tujya duhagarara imbere y'abandi oya umuntu wese ufite umurimo mwiza akora mu nzu y'imana ni umukozi w'imana yewe na wa wundi ukora isuku mu rusengero nura nawe ni umukozi w'imana na wa wundi ujya gukoropa amatuwarete ura nawe ni umukozi w'imana kwitwa umukozi w'imana ni umuntu wese ukora ibyiza ni umuntu wese ugira neza ngo aramwibagirwa ntiyamwibuka ariko itajya yibagirwa izirikana bene se wa Yosefu baramutaye barajugunye bazi ko byarangiye n'uwo mukapotifari muzi ibyo yamukore kandi amuziza ubusa n'uwo asanze muri gereza wakamuvuga ni nawe ngo aramwibagiwe muri make Yosefu asigaye wenyine nta kivugira ariko imana izirikana yambwiye ngo nze nkubwire ngo humurayo ntizakwibagirwa abantu bakwibagirwa ukibagirana muri sosiyete ukibagirana muri famiye bakakwibagirwa abamuvukana bakakwibagirwa hari abantu bibagiwe n'abantu bataka bibagiwe umuntu agaha abandi wo akakwibagirwa ariko naje kubabwira imana itazakwibagirwa imana ngo ibone ikwiye gusohoza icyo yabwiye Yosefu n'ubwo abantu bose bamwibagiwe ngo umwami arota inzozi zo nkuru murazizi turi ku ijambo rivuga ngo humura imana ntizakwibagirwa ngo arota inzozi aburoko zisobanura ariko wa muntu Yosefu yabwiye ngo uzamvuge neza ku mwami arabata ariko ubwo nari ndi muri gereza ntabwo uyu muntu yibutse Yosefu kubera ko yabishakaga ni imana yibutse Yosefu iyo imana ikwibutse ikwibutsa bakwibagiwe
mwibuke Dawidi amaze kujya ku ngoma avuga ngo ntawasigaye umuryango wa mugeneza kubgase bivuga kandi bango kubgimbabazi z'Imana abati niba kiri muri gereza mwamuzana zigusobanuro zikaruka zisobanuro iko bigenda abatereka nkwibutse iby'icyaha cyanjye Yosefu wari waribagiranye Yosefu waruri muri gereza mu gihugu kitari kiwabo ariko kuko Imana itajya yibagirwa ijambo ryavuze ngo mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa ntabaro yibyare icyakora cyo babasha kwibagirwa kankubaza niba umubyeyi yabasha kwibagirwa umwana yibyariye ntabare wo yonsa ubwo utara kubyaye byagenda gute utara kongije byagenda gute oya niba umubyeyi yavuze ngo bo babasha kwibagirwa niba rero umubyeyi yabasha kwibagirwa umwana we ubwo utari umwana we byagenda gute ndavuga ngo babasha kwibagirwa ariko umva ngiye nkubwire ariko je sinzakwibagirwa abandi bazakwibagirwa ariko yo ntizakwibagirwa inshuti zizakwibagirwa ariko yo ntizakwibagirwa aba muvukana bakwibagirwa ariko ntizakwiba nuwa kubyaye niko yakwiba ariko yo ntizibagirwa umukoresha yakwibagirwa ariko yo ntizibaye niyo mpamvu nkubwira ngo nimushaka mureke dukorera Imana niyitibagirwa tubane n'abantu bose amahoro nibimana ikoreramo ariko mureke dukorera Imana niyitibagirwa niyizirikana Mujye ngo nzibyo nibwira kubagirira nibyiza si bibi kugira ngo mbare umutima w'ibyo muzabona hanyuma nari nkuzaniye ubutumwa wowe ni si yarakwibagiwe wowe uri ahantu ubona reka mbabwire inyiturano y'isi hari umuntu agira mu bihe nabakwitabaga ntubahamagare ngo bakwitabe wabandikira ntibagusubize bagasoma bakakwihorera kandi abo nibo mwari inshuti babasha kwibagirwa ariko humura yo ntabwo izakwibagirwa bo barabishoboye banabikora bajya ariko yo ntabwo izakwibagirwa Yobu yigeze agera muri ibyo bihera bango nigira imbere sinyibona inyuma nkayibura iburyo nibumoso iranyihisha bango ari kwisinzara unyuramo nimara kungerageza nzava bameze nkiza aho babasha kwibagirwa birashoboka kuri mu bihe byo kwibagirwa barakwibagiwe ariko nkuza ni ijambo rivuga ngo humura iyo ntizakwibagirwa reka nkubwire ngo komera umutima ntizakwiba kandi nikwibuka izakwibutsa bakwibagiwe Wa uri mu bihe bimeze gutyo komera iyo ntizakwibagirwa nawe uri mu bihe byiza bana n'abatari mu bihe byiza kuko nawe jo byagukikira hari wavuze ngo isi ntisakaye nawe wanyagirwa komera umutima ihangane nakuzana ijambo ry'ihumure rivuga ngo humura yo ntizakwibagirwa reka dusenge mana turagushimiye kuri Imana itibagirwa uri Imana izirikana birashoboka ko n'ijambo hari ababyeyi waruntumyeho ngo mbabwire ngo nubwo bari mu bihe byo kwibagirwa n'ababashakanye n'abashakanye nabo ariko we ntuzabibagirwa birashoboka ko hari abagabo bari bari muri bo bihe cyangwa abasore n'abakobwa wambwiye ngo nze mbabwire ngo nibahumure we ntuzabibagirwa nubwo isi igitwibagirwa ariko we ntuzibagirwa kandi uri Imana izirikana abari muri ibyo bihe ubambika imbaraga kandi ubakomeze kandi abari mu bihe byiza nabo ubungura ubwenge bamenye kubana bari mu bihe bibi kuko ejo nabo bava mu bihe byiza bakajya mu bindi ku isi imeze ahaterera haba hanamanuka ahamanuka haba hanazamuka hari igihe usanga umuntu ari ahaterera ariko ejo akazaba amanuka cyangwa ari ahamanuka ejo akazaba aterera niko bigenda hadatambika nyine bazamuka unkundire utwigishe kumenya ko tuba muri ibyo bihe byose kuko mu bwiza bw'ikintu cyose wakigenda igihe cyacyo umunsi y'ijoro turagushimira mu izina rya Yesu Kristo amen Humura ntabwo izakwibagirwa mu izina rya Yesu. Amen.